Iyo ngeze i Mageragere, nagezeyo mpura n'umuryango wa Shaddyboo, ariwe papa we bakunda kwita Yeha cyangwa Rashedi. Oya, ni ukuvuga ngo nubwo bamwe baza babyita ibyago ngo bagize ibyago, ngewe nagize Imana ndafungwa. Ni Giro nk'ibisanzwe, amazina yanjye nyine yo nkoresha ahantu hose, wajya kuri Instagram, TikTok harahiye, no kuri YouTube ndayakoresha. So hano turi kuri televiziyo yacu, TV isanzwe nyine, ni TV igiye kujya ibagezaho buri kasho. Nk'uko tugiye kubagezaho ikiganiro kidasanzwe, ngira ngo muramubona umutumirwa wacu, ari full body, umubiri yarariye, mbega nta kintu wamushinza. So umutumirwa wacu reka atangira twibwira tumumenye. Yaba banyita Manirakiza Placide, nkaba nanjye natumiwe kuri iyi TV ngo nze ntanga akaganiro gatoya. So Manirakiza Placide, ubundi ubahagana he? Ni ukuvuga ngo ngewe ncumbitse mu Gitego. So bitewe rero n'amakuru uje kutubwira uburyo akomeye anakakaye, ntago byoroshye. Ubundi amakuru wayagezeho ute? Oya, ni ukuvuga ngo nubwo bamwe baza babyita ibyago ngo bagize ibyago, ngewe nagize Imana ndafungwa. Wagize Imana ute? Gufungwa n'Imana, abantu bose bavuga yuko hari ibintu bacitswe. Cyane, ni ukuvuga ngo buriya ngewe ntabwo mba nifuza ko abantu bose babafunga, kuko babafunze bamenya ubwenge. Oya se? Cyane, kuko iyo umuntu ageze hariya arisobanukirwa, akamenya ikibi n'icyiza. Ubwo ngubwo utarafungwa ntabwo araca akenge. Cyane, ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi atazi. Ah, ha, ntabwo byoroshye. So twagiye, ubundi inkuru tuzaniye ni inkuru ki? Imeze ite? Ubundi bifashe bite? Oya, ni ukuvuga ngo ngewe ngeze i Mageragere, nagezeyo mpura n'umuryango wa Shaddyboo, ariwe papa we bakunda kwita Yeha cyangwa Rashedi. Ubundi Yeha ni izina ki? Yeha ni izina ki? Ubundi amazina ye bwite yo wabwira umuntu akaba yamenya ni mazina ki? Ndibuka Rashedi. Rashidi ryonyine? Ubwo Yeha? Yeha ni izina rye ry'ubuhanzi nyine, kuko asubiramo indirimbo za Bob Marley, kuko ni umurasta. Ubwo yazisubiragamo ryari, mu mwaka ki? Ni ukuvuga ngo hariya bari bagira groupe, nabo barasusuruka nk'abandi bose, nk'abandi Banyarwanda bose. Ubwo ni ukuvuga ngo yatangiye kuzisubiriramo muri gereza? Cyane. Nese hanze ya gereza yari ameze ati? Urumva n'imbere ya jenoside ntabwo muzi, ariko mbere ya jenoside bavuga ko yari umusitari, yirirwaga kuri Rafiki, yabaga hariya bavuka hariya mu Biryogo mo hagati. Niyo kavukire ya Shaddyboo, mbega uko wabitekereza. Cyane, niho papa we avuka. Aho we yavukiye Shaddyboo simazi. None se buriya Shaddyboo wigeze umubonaho amusura? Oya, ntabwo aramusura, kandi ariyo mpamvu papa we yamuntumye ambwira ngo uzagere nugira amahirwe yo kubona umwana wanjye uzamubwire yuko papa we mfunze mpari ntapfuye, mama we yamubeshye ko ntahari kandi ahari. Ntabwo byoroshye, Banyarwanda, Banyarwandakazi. Ubu se nk'iki kiganiro Shaddyboo nakireba, ni iki kiri bumwemeze yuko ibyo uvuga ari ukuri? Ni ukuvuga ngo nari mfite n'inyandiko yari yampaye, ni uko inyandiko yari yamunyandikiye impapuro ebyiri, naje kugira ibyago ndazibura bitewe nyine na situation. Ariko ni ukuvuga ngo Shaddyboo rubonye akampamagara namumushushanyiriza, byaba na ngombwa nkanamumugezaho bakanaganira nka papa we. Ubundi se izo nyandiko yaziguhaye ryari, n'igihe ki yaguhaye izo nyandiko kugira ngo uze ushakishe uwo Shaddyboo? Ariko ndakeka nta ruhare wigeze ugira ngo umushakishe. Ubundi byagenze bite? Ni ukuvuga ngo bitewe n'uko iyo umuntu avuye hariya aba akishakisha, aba ari ugutangira à zéro, abanza kuba yihugiyeho agikora gahunda z'ibintu bimaze kujya ku murongo, nibwo wenda umuntu avuga ati: "Reka mbe nakora iki." Ubundi se bwo wamazeho igihe kingana iki? Njyewe namazeho igihe kirekire, namazeho imyaka 7. Ntabwo byoroshye. Nese ubwo Shaddyboo, ayayaya, Shaddyboo se ubu ibintu araza kubimenya, kumenya ko araza kuyireba? Nese ubundi ubu araza kubyizera ate yuko ari we? Igihe kimenyimenyi ndahari, igihe cyo namufasha niba ashaka kubimenya, niba ashaka kumenya ukuri kwabyo, kandi nawe akaba yumva ko ari papa we. Njyewe yanshaka, nabwiye ko ntuye mu Gitega, nkamugi akaza ku wa gatatu wa kiriya cyumweru, cyangwa igihe azaba yumva afitiye umwanya, tukaka visite sociale, nkagenda nkamwereka papa we. Iki kiganiro byanga bikunze abantu, umuntu wese ukibona, umuntu wese uri bukigereho, nakubwira nti kora share kugira ngo ibi bintu bize kumugeraho. Urumva papa we niba yaranditse ubutumwa bumeze gutyo, urumva yuko n'ubutumwa uyu mugabo yabubuze. Icyo nashishikariza buri muntu wese uri burebe kano kavidewo, yaza kukamusharinga nawe kakamugeraho, akumva ukuntu ibintu bihagaze, niba koko abizi cyangwa atabizi. Atabizi agahita yihutira kujya kumureba. Ndumva ari icyo twabwira abantu. Cyane rwose, ariko abantu bajye bumva yuko abantu bari hariya ari abantu, ni ukuvuga ngo bibiri bya gatatu hafi y'Abanyarwanda hafi ya bose banyuzeyo. Ariko ubundi nk'igihe wamazeyo, bano basitari bagiye bafungwa, wigeze ubabonayo? Cyane, abasitari banciyeho. P Fla twagireyo igihe kimwe, P Fla twaramanukanye, twari n'ishumi. Ba Gisa cy'Inganzo bose twabanaga hariya. Ba Ndimbati se? Ba Ndimbati bo baje nyuma, n'abejo mu mwaka uriya mwaka washize, bo na Titi Brown. Ndimbati ariko ntabwo yagusanzeyo? Ndimbati yansanzeyo. Ndimbati yari n'ishumi yanjye, yabaga aho bita muri Kigali. Titi Brown se we byari bimeze bite? Titi Brown yaraje ariyakira, yibera umusiporutifu, yakinaga umupira. Cyakoze yarahageze nyine ajya muri groupe rimwe agiye kubyina, agezeyo niba bitaramushimije, niba bitaragize gute, ahita abiparika, ubundi akajya aza tukikorera umupira, tukikinira umupira mu ikipe bitaga No Stress. Harimo agakipe bita No Stress, ni ikipe imwe ibayo? Oya, habaye umupira w'amaguru nk'uko inaha bimeze, habamo izitwa za Esperance zikomeye, hakabamo izitwa Intare, nk'uko wumva APR n'ahangaha. Iyo bita Esperance yambara nka Rayon Sport. Ya yari iy'umugabo bita Gashabizi, ayifatanyije n'uwo bita Maître Binego. Akaba n'umusponsoro wayo wayishinze bita Fiacre. Hakaza Intare. Intare ni ikipe y'umutekano wamo imbere. Nese ubu Ndimbati yahagira yisanze mu ki? Ndimbati ni ukuvuga ngo buriya Ndimbati ni umureyo. Ndimbati aje yagiye muri Esperance. Yaraconze agapira. Wa Ndimbati we ni ukuvuga ngo n'ubundi Ndimbati yatashye ataramenya inguni z'igipangu, kuko nta minsi yakinnye volley gusa rimwe, ubundi ahita ataha. Reka. Umwaka ni umwaka ndakeka n'amezi angahe yamaze yari ataramenya inguni z'igipangu. Umwaka aba ari muke cyane, aba ari muke uba utaramenya inguni z'igipangu. Ah, ntabwo byoroshye. So Banyarwanda, Banyarwandakazi rero, murabona nk'uko bisanzwe uyu ni umutumirwa wacu. Buri munsi tugiye kujya tubagezaho show. We kora subscribe ugeze kuri ino video kano kanya. Nawe utarakora subscribe, nagushishikariza gukora subscribe, kuko show Umuriro ku Muriro noneho mugiye kureba icyo bita Umuriro ku Muriro show. So naho ubutaha, Ngeragiro n'umutumirwa wacu Placide.